Ako se wanditse urambaza iki se? Umva ariko nkubwire. Iki nyine? Umva nkubwire. Iki se kandi Chantal? Umva nkubwire, Défaut yawe nuko njye sinkunda abantu bampindaho, jya uhinda gake. Basi banza mwumve. Iki se, iki? Umva. Ujya uvuga bwo bwawe. Nafunguye. Wafunguye iki? Umva ariko mbaze nkubwire. Nafunguye YouTube channel. YouTube channel se urayizi? Bya bindi nimba by'abanyakigali se? Eh, kandi hatangiye kugenda haza umuntu. Kuki se wantanze? Kandi niyo ibyo bintu nakubwiye ngo numvanye abantu benshi baba bavuga ngo bafite ama YouTube channel, bya bindi bya wa mugabo witwa Kiramani. Ahubwo banza umbwire. Nababamenya bose si bo babifite. Wowe se ugiye gushyiraho iki? Ufite iki? Uri umusitari wa hehe? Uri umusitari undi ukuzi? Nese najya mbura ibintu nshyiramo sha? Ibiki bijyanye n'iki n'ibiki? Najya nipfa gukina ibyo mbonye se? Imva nyine nibyo ubonye nyine, uzashyiraho iki Nese kizima? ubundi abandi si bakina nyine bagashyiraho? Nawe uzajya ushyiraho? Nawe nzajya nkina. Wawe urabura kujya kuragira ihene za nyoko, ubure kujya kotsa bari abana hari. Nifuriza iterambere. Eh, iterambere se? Urabona ko ujya ubanza undebe. Ariko se Ni ryari cyangwa uzagira umusatsi nk'uyu mwiza? Basi mba nkubwire, kumva basi akavideo kamwe nzakora nzagushyiramo. Rahira. Ni ukuri kw'Imana. Eh, cyakoze ahubwo ubundi bwo ijambo rya nyaryo. Mana yanjye, noneho ujye ushyiramo n'iyo misatsi yawe Ehe, nanjye uyikarage. nsireyinge nigaragaze Sibyo? nk'umunyakigali sha. Umva ngo nkubwire, ese harya se bakanda gutya ngo subscribe? Eh, umva, nabonye bakandaho subscribe, uri kumva? Ubu ufite abasabu bangaho ubu tuvugana? Sha nyine harimo hagenda haza nyine abantu. Wavuze ngo bitatangira birize, nta muntu utasharinze. Ariko Ntabwo se sha, babimenya. wajya umpa Ni ukuri amahoro. ko Imana itasharinze nta muntu ubireba. Wowe sharinga ahubwo. Sawa. Mwa bantu Buri mwe muntu wese. Yego. Mfite ndaza kugenda mushyiraho. Aguhe. Agende akanda subscribe. Subscribe ntabwo tuyibayigura, sibyo rata? Si ubuntu se guys? Cyane rwose. Muhe Ibi ni Shemsa. ibintu byoroshye, Wibuze ugenda witwa ukanda gute? Witwa kariya gute? Witwa gute? Witwa gute? Nitwa Mana we, nta nubwo azi izina rya YouTube channel yiwe. Kandi ja ni ukuri Yeee! kw'Imana. Mana we! Kunseka. Yesu we, gahamagare Clementine aze. Clementine ntabwo yaguseka, Umva yakwica. nkubwire, ntabwo nabyibagiwe. Yewe. Nitwa Shemusa wa Wande? Shemusa wa Kiramani. Yitiriye wa musitari. Mwese nyine bandeba gute nabanje kwitira? Uzi ko ari byo? Uwo Uriya muntu. mugabo, yego. Ariko uzi ko ari byo? Shemusa wa Kirama, kandi Kirama nanjye ndamufana. Yesu, ushaka ubwenge. Umva noneho, nimba wafunguye YouTube channel, nanjye ndaza kugusharingira kuri status zanjye. Si wumva erega sha, nari mbizi, niyo mpamvu nje ngukurikira. Reka turi inshuti. Kugira ngo Inshuti ni ukuri, ni ukujya nkubwira amabanga ukayavuga, aho dusubirane tugenda ubinyereka, aho dusubirane nta kibazo. Unyisinjajwa. Uri njye nawe. Navuze ngo Cyane, ntabwo nakubwiye ngo nasomanye na Kazungu, ukagenda ukabivuga ahantu hose kubibabwira. Ntabwo bivuze, ntabwo wowe wajya ukabisakaza igihe cyose. Wese Ngo ko wavuze ko nasomanye na wa mukozi waraye hirya baragira kwa none. Nyine nuze si mwasomanye? None kimwe kuri kimwe. Eh, sawa, ngara tugende. Sinzagushyiraho. Tuzamura telefone hejuru kati.